Nobasa kuba oyine amatungo gagenda. Ushobora kuba ufite imodoka zikagenda. Nobasa kuba oyine emotoka zibaho. Ushobora kuba ufite amafaranga akagenda. Nobasa kuba oyine sente zona zigenda. Ariko icyo Imana yagusezeranyije eki Ruhanga yakuraganise ntikizigera kiva ku buzima bwawe. Ekiyagambira amagara gawe kikugenda. Haleluya. Amen. Turi mu gitabo icyo Ibyahishuwe. Turi mu kitabo cy'okushuururirwa. Ibice 5. 5. Umurongo wa 3 n'uwa 4. Omushere guri wa 3 n'ogwa 4. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Amen. Amen. Uhageze adusomere. Okushuururirwa 5, omushere gwa 3 n'ogwa 4. Amen. Amen. Dusome mu izina rya Yesu. Amen. Umutwe w'amagambo uravuga ngo umwana w'intama. Ibyahishuwe ibice 5, umurongo wa 3 kugeza ku wa 4. Umutwe w'amagambo uravuga ngo umwana w'intama n'igitabo cyafatanishijwe n'ibimenyetso 7. Umurongo wa 3 uravuga ngo ntihakagire uwo mu ijuru cyangwa uwo mu isi cyangwa uwo uw'ikuzimu ubasha kubumbura icyo gitabo cyangwa kukireba. Nuko ndizwa cyane nuko hatabonetse ukwiriye kubumbura icyo gitabo habe no kukireba. Amen. Amen. Katwomera Imana amashyi. Katurora ngendo samani. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ekigambo kyaga kyagira ngo yababajwe cyane akashasha munonga no kubura umuntu na nokubura omuntu wo kubumbura igitabo. owokubasa kumbura ekitabo ekyo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Birababaje. Nibishasha. Yesu Kristo kuza Yesu Kristo kwija akabura n'umwe yatwara. Akabura n'omwoyo yatwara. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Turi mu gihe turi mu bwire ibyahishuwe nanga ibyavuzwe okushururwa n'ebyagambirwe byarasohoye. Byona bikashobora. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hari n'ibindi biri kuza. Hariho n'ebindi ebirimu nibyija. Haleluya. Amina. Dukwiye kuba maso. Oshemereire kuba maisho. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kuko igihe tugezemo obwire obu twahikamu isi iri kurangira. Ensi erimu negenda. Haleluya. Amen. Tugomba kwitegura tushemereire kweteekateeka kubera tutazi umunsi n'igihe ahabwokuba turikumanya izooba na n'eshaaha kugira Yesu Kristo naza kuza kugira ngu Yesu Kristo yaza kwija. Haleluya. Amen. Atazababazwa atakashasha abuze n'umuntu n'umwe wo yatwara. okuba omuntu oyo yatwara. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Inama mu ijuru yarateranye. Waba oteine Inama mu ijuru yarateranye. Orukiiko mwiguru rukaterana. Haleluya. Amina. Ngo baricara bashitama ngo bashaka umuntu wo baronda kubumbura igitabo. omuntu Wo kubumbura igitabo. Okubaasa kubumbura ekitabo. Arabura. Yabura. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yesu Kristo Yesu Kristo niwe wakibumbuye. Niwe yakibumbwire. Haleluya. Amen. Yabumbuye icyo gitabo akabumbura ekitabo ekyo kitaka ibimenyetso yayoka ebimanyiso 7. 7. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hari harimo akaba harimo uko azababazwa, uko aije kushashwa, uko azatukwa, uko azajuma. Haleluya. Amen. Uko azakubitwa, uko azaterwa, uko azabambwa. Uko aije kubambwa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ibyo byose ebyo byona habuze n'umuntu akabura n'omwe wo kukibumbura. Owakibumbura ekitabo Ariko ekyo. Yesu we Yesu Kristo wenka kubw'urukundo akunda rukundo yayo nakunda. Haleluya. Arakibumbura. Yakibumbura. Yemera kwikorera ibyacu yicuza byose. kwekorera byona Yemera ebitu. kwikorera imivumo yacu yose. Yicuza kwekorera emitwaro yitu. Yikorera ibibi byacu byose. Yayekorera ebitu byona. Haleluya. Amen. Kugira ngo njye nawe kugira ngo nyowe niwe tudapfa tutakafa ahubwo ahabwokuba tubone ubuzima tubone buhoraho. amagara gatabaho. Haleluya. Amen. Tekereza teekateeka urukundo Yesu yagukunze. Rukundo Yesu yakunzire. Haleluya. Amen. Yagukunze urukundo rukomeye cyane. Akakunda kunde gumire munonga. Dawidi Dawudi niwe wabivuze neza. Niwe yabigambire kye. Aravuga ngo yagira ati Mana nakwita gute? Ruhanga nimbasa kwetera nta. Haleluya. Amen. Ahita avuga ngo Imana yacu ni iya. Yaja Mukama witu ory'orukwera. Haleluya. Amen. Iyo utekereje ibyo Yesu Kristo yanyuzemo. Waba uri Yesu yarabiremo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bitwereka neza ko bitwereka kurungi ngo ibibi byacu ebibi byitu ibyo byamushyize ku musaraba. Nibyo byamutira musaraba. Haleluya. Amen. Iyi saha ege shaha kugira ngo Yesu ntabwo yadupfiriye. Kugira ngo kunoge Kristo. Ntabwo twe tugihari. Nitwe twari tutakiriho. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana ryatubwiye neza Ekigambo ngo kyanga kyatugambira ku rugingo umwana w'intama omwana w'entaama yemera kubumbura icyo gitabo. Yikiriza kubumbura ekitabo ekyo. Haleluya. Amen. Ni ukuvuga ngo yari yemeye N'okugira ngu akikiriza intambara zose omu ntaro zoona. Haleluya. Amen. Ziri munsi. Eziri omunsi. Haleluya. Amena. Wibuke niyo yari Imana. Ijuka akaba Ruhanga. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nta na kimwe Tiire na kimwe cyo yigeze yikanga ageze munsi. Ekiyayekanje ninga katiina y'amariko munsi. Ariko twebwe abakristo Kwekitwa abarokore iyo tumeze neza twaba turi kurungi nibwo dushima Imana, tushobore kusiima Ruhanga, kandi twagera mu bibazo kandi twahika omu nshonga twitaza Imana. tukeshawa Ruhanga. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kandi Kandi dukwiye tushemereire gukunda Imana kuhurira Ruhanga mu byiza no mu bibi, omu birungi no mu bibi, kuko Imana yadukunze ahabw'okuba Ruhanga akatwinga tutari beza. Tutari barungi munonga. Haleluya. Amen. Kandi wibuke Imana ikure mu muntu Kandi oijwe Ruhanga kwanga omuntu yamuremye ari mwiza yamanga ari murungi munonga kandi aramukunda. Kandi akaba namukunda. Nyuma yaho nubwo yacumuye, nubwo yakoze ibibi, Nubwo omuntu aba yakozire bibi ntabwo yamubwiye kure, taramugirare yakomeje guma amukunda, akagumizamu amukunzire yohereza n'umwana yahereza wayo n'omwana wayo umwe w'ikinege. Omwe weko yabaine. Haleluya. Amen. Kugira ngo adupfire, Kugira ngo atufeere, kugira ngo tutarimbuka, kugira ngo tutakawerekyera, ahubwo duhabwe ubugingo. Ahubwo twebwe amagara gatabaho. Haleluya. Kuko engara bishemwe zirahiye. Haleluya. Amen. Yesu yadupfiriye Yesu akatufeera kugira ngo tugume munsi, kugira ngo tugume munsi. Haleluya. Amina. Dukore Tukore biri gushimwa n'Uwiteka. Si mwana Ruhanga. Haleluya. Amen. Ntutekereze Weteekateeke ubu uri gukora ibiki, ebyo binokora ubu biki uri kugenda gute, nogenda uri ota kugenda nk'uko Imana ibishaka, nogenda kukora nga kubyenda ntabwo uri kugenda wowe nk'uko ubishaka. ninga nogenda kuko kubyetenga. Aho niho urisuzuma mu mutima wawe, Aho yeshujwe mu mutima gwawe, aho urasange aho orashange utakugenda nk'uko Imana ibishaka, otakugenda kukuranga arikwenda, usaba Imana imbabazi. Oshabe Ruhanga embabazi. Imana yiteguye kukubabarira. Ruhanga yeteekateekire okusaasira. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Iwawe wawe Iwiwe orwawe Imana yawe na Ruhanga wawe ni mwebwe mufitanye ibanga. Nimwe mwinabo chama. Haleluya. Amen. Pasiteri ataragusengera, pasiteri ataragusengera, Pasita yaza kushabira atakubwira ngo uwihane, yanagamba ngo otiise wowe n'umutima wawe oyetiise n'omutima gwawe n'omutima gwawe Ruhanga ugambe na Ruhanga ogambe na Ruhanga wawe abagusaasire. Akusasire. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo Ruhanga ekigambo kyange kigira ngo byose dushobozwa na Kristo. Twena tubasibwe na Kristo. Muri wowe Ni muri iwe hatarimo imbaraga z'umwuka atarimu we, embabazi z'omwoyo orikwera birakomeye kwemera icyaha. Bigumire kwikiriza ekibi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ariko muri we niba harimo imbaraga z'umwuka Kuko muri we, wanyu amaani g'omwoyo orikwera, umwuka wera omwoyo orikwera azaguhamya, aryakuhamya, akubwire neza akugambire kye icyo urimo ntabwo ari cyo, ekyo orimu kitari kyo, ukwiye gukora gutya. Oshemere kooti. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira Aho neza, ekigambo kyanga kyatugira ngo abayoborwa n'umwuka wera abayoborwa n'omwoyo orikwera nibo bana nibo b'Imana. baana ba Ruhanga. Haleluya. Amen. Nuyoborwa n'umwuka wera Wayoborwa n'omwoyo orikwera ntabwo uzigera uyoba. Tokubaasa kuhaba. Haleluya. Amen. Nuyoborwa n'umwuka wera Wayoborwa n'omwoyo orikwera ntabwo uzategereza tokubaasa kutegereza bakubwire kino. Ngu bakugambire eki. Haleluya. Amen. Umwuka wera Omwoyo orikwera uri muri wowe. oguri muri iwe. Haleluya. Amen. Azakubwira icyo gukora Naija kugamba ekyokukora kandi icyo Imana igushaka. Kandi eki Ruhanga arikwetenga. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yesu ari kuvuga iryo jambo, Yesu arikugamba ekigambo ekyo ayoborwa n'umwuka wera nibo bana b'Imana. Akareba narebwa n'omwoyo orikwera. Haleluya. Amen. Yashatse kuvuga neza ngo Akaana ndagamba gye ngo nuyoborwa n'umwuka wera wayoborwa n'omwoyo orikwera uzigera uvunika. Tokubaasa kuhendeka. Kuyobora ntuzavunika, Tokubaasa kuhendeka. gutanga ntuzavunika, Omuri byona tokubaasa kuhendeka kuko uri muri wowe ahabw'okuba ori omuri iwe arakomeye. Agumire. Haleluya. Amen. Uri muri wowe ori omuri iwe ashoboye byose. Naabaasa byona. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yesu abumbura igitabo, Yesu yabumbura ekitabo, amanuka aza munsi, yashuma omunsi, arabona abona. Yabonabona. Haleluya. Amina. Ubwanjye na Ahabwanje niwe. Haleluya. Amen. Ngoga ntangazwa cyane. Nowe. Mbabazwa cyane. Nashasha munonga. Haleluya. Amena. Kuba Yesu yaradupfiriye, Abo kwesa akatufera, kuko isaha twari dushaka kumusubiza ku kwekwege sha twetega kumugarura musharaba. Haleluya. Amena. Haleluya. Amen. Mu bikorwa turi gukora, ebikorwa tukora munsi, nanga mu migambi, nibwo mu bigambo byitu. Haleluya. Amen. Ndagusaba, ndakwigisha, nikusaba nikweshengereza, ukora ibikorwa okore ebikorwa no kudasubiza Yesu ku musaraba. otakagara Yesu Kristo aha musharaba. Haleluya. Amen. Yesu naza kuza, Yesu yaza kwija, atazababazwa atagaga kakushasha yabuze n'umwe watwara. Yabura n'umwe yatwara. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo azaza nk'umujura. Ekigambo kyanjye ngo aryija nk'omushuma. Bisobanura ngo iki? Ekirikumanyisa ngo Ngo duhore tugume twiteguye, tweteekateekire, kubera tutazi umunsi ahabwokuba tukumanya izooba n'eshaaha. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bivuze neza ngo Nibugamba kurungi ngo duhore turi kwicekinga, tugume twecekinga, kugira ngo umwana w'intama naza, kugira ngo omwana wawe anaza kwija. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mu bazatwara, uwe baryatwara, natwe tuzabe turimo. Nitwe tyabe turimo. Muterere singaro. Tuterese mu myanya zimukumu n'abantu. Haleluya. Amina. Kandi ndi kubabwira ngo kandi bagambira ngo ni ukuri, n'amazima, Yesu araje. Yesu arimo nayija. Ageze ku irembo. Yakira irembo. Haleluya. Amen. Utekereze ku isaha aje. Tekateka kege sha yija. Ntabwo uvuye mu rusengero akaza. Ningo karwa mu kanisa kija. Haleluya. Amen. Wihanye oyetisize, nangwa umeze neza. Ningo riki. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Yesu, Yesu Kristo, okunyura mu bubabare bwo bukomeye, kuba mu busaso bugumire, yajyaye ikimenyetso cyo kukwereka nk'umukristo, cyakigiye kimenyetso cyo kwereka ngo umurokore, nubwo umeze neza, nubwo uri kurungi, nubwo uri umukozi w'Imana, nubwo uri umuhereza wa nubwo Ruhanga, Imana ikuzi, nubwo uranga rukumana, ntabwo bizabuza kunyura mu bibazo ntibikabura n'ibigeragezo. kuba mu bigezo byinshi. Haleluya. Amen. Yesu yabinyuzemo, Yesu akaberabamo, aratsinda. Yatwera. Wowe iyo ubinyuzemo mu bigeragezo, warabino ukagezibwa, ubihagararamo gute? Nubyemerera mota? Uvuga amagambo nka yose yavugaga? Nugambe bwa muka wese yagambire? Ntabwo we uvuga amarangamutima yawe. Ningo bwamba ibyo mutima gwokwetenga. Haleluya. Amena. Sani yageragezaga Yesu. Sinda kandi akageza Yesu. Ubwo yamaze iminsi 40, ubu yamarayo ibiro 40 mu butayu, atarya atanywa, ari kurya atakurya atakunywa. Ntabwo byabujije Sani kugerageza Yesu. Tirabuze sitani kugeza Yesu. Nawe mu gusenga kwawe, niwo mu gushaka kwawe, ntabwo bizabuza ibigeragezo kukugeraho, tukabura ibigezo kwikaho. Ariko ibigeragezo ntibikugeraho, ibigezo konka byakwikaho, muri wowe, muri we, nta kintu Sani ari kukuregesha imbere y'Imana. Ogume teekateekere omusho garanga. Nkubwize ukuri, kugambira amazima, ntacyo bizagutwara. Tiine kibirije gukora. Umuyaga uzahuha, umuyaga guryahuha, usigare uhagaze. Osigare uyemerire. Amagambo azanyuraho, amagambo garyarabaho, usigare uhagaze. Osigare uyemerire. Haleluya. Amen. Kuko muri wowe ahubwo kuba muri we nta rubanza. Tihariho urubanja. Haleluya. Amen. Ariko nunyura mu bigeragezo, ukabaye ko mu bigezo, uri mu byaha, uri mu bibi. Haleluya. Amen. Ntabwo bizagusigaho. Tibikubata kubasa kusigaho. Haleluya. Amina. Ko nta hantu Yesu ahubwo ko atarataho Yesu azakugwanirira, ari kubasa kuja kurwanira. Aturuka. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo ekigambo kyanga kigira ngo numwubahisha, wamwisa ekitinisa, nawe azakubahisha. Nawe aryakwisa ekitinisa. Haleluya. Amen. Bisobanura ngo nugera mu bigeragezo, omutoore okuba omugezo, kubera wubashye Imana, ukaguma ukarwara Ruhanga, Imana Ruhanga nayo nayo izakubahisha. Ezakwisa ekitinisa. Haleluya. Amen. Wamubahishije wamwisa ekitinisa uri mu bigeragezo. Uri mu bigezo. Haleluya. Amen. Kandi urabyihanganira. Wabyehanganira. Haleluya. Amen. Imana ikunda umuntu wo Ruhanga wihangana, nakunda omuntu kandi okwehangana, akagaruka akizera. Kandi akagaruka akikiriza. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Niwihangana, wayehangana, ukizera Imana, ukikiriza Ruhanga, Imana izabana nawe. Ruhanga naja kubana niwe. Imana iduhana umugisha. Ruhanga abahereza umugisha kandi aguherera. Mana, turagushimye, turakubasha kubw'ijambo ryawe. Ngo Yesu Watubwiye neza ngo wababajwe habuze umuntu wo kubumbura igitabo, ariko umwana wawe w'intama aremera arakibumbura, aza munsi hano aradupfira. Niyo mpamvu turi kugushima kuri iki cyumweru. Uhabwa icyubahiro, uri Imana yo kwizerwa kandi uri Imana izahoraho. Nta muntu wese wakwizeye ngo akorwe n'isoni. Natwe rero turakwizeye kandi twizeye neza ko utazadukoza isoni. Kandi twizeye neza ko hari ingabo nyinshi zapfuye ku buzima bwacu. Turagusenze mu izina rya Yesu Kristo, amen, amen. Amena. Kama kuhereza umugisha. Dukomere Yesu amashyi. Aterero angengaro zamani kandi zamani. Yesu aguhe umugisha. Yesu akuhereza umugisha. Tugezaho ijambo ry'Imana riri. Turagira ngo nabwe ngo ndihutisha kubwa gahunda dufite zindi. Nagambira ngo nza kugenda speed bwa program ezinyiturire zindi. Twakirane mu izina rya Yesu. Zamuza mutwakira no mu izina rya Yesu. Aho uri wahaguruka, umukristo w'iri torero. Umurokore we kaniseji ayimerere. Banze twakirane. Tubanze twakirane. Reka dukomere Yesu amashyi. Katerero angengaro zamani munonga. Tubahereze umugisha. Abahereza umugisha. Twasuhuzanya muri haleluya, rimwe, kabiri, gatatu. Haleluya. Irindi. Haleluya. Irindi. Haleluya. Amen. Amen. Yesu amashyi. Terese ngaro zamani. Reka twakire abashyitsi baba bari muri twe. Atwakira abagenyi abakuryo muri twe. Ngo bamaze igihe kinini Ningamazire obwire buringwa badaterana nitwe. Tukabiyegereza. Nibabasa kwesa. Amen. Abagenyi abatayayira. Reka duterere. Katerese ngaro zamani kandi zamani. Amen. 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 Abashyitsi mwabicaje imbere mwuka bya. Abagenyi mubashyimisha ubutebe buriho, ubutebe buriho mu izina rya Yesu. Intebe zirahari, zirahari. Intebe mwisho ziriho, mwisho mwisho abagenyi kandi mwisho mwisho mu izina rya Mukama Yesu. Amen. Ndumva atari ngombwa cyane kubarushya. Ni mpura atari ngombwa munonga kubarusya. Pasiteri wenyine abahereza umuzindaro. Katubahereza akazindaro batwakureho. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Turabasuhuje mu izina rya Yesu. Bakurikije mu izina rya Yesu. Njye ntabwo ndi umushyitsi, nuko mba maze igihe kirekire ntasenga, ariko ndabakunda, ndi umwana mu rugo. Akaba yitwa Kayesu Alice. Amazina ni Mama Kamu Kayesu Alice. Iyo titre nari nyikuyeho, nibyo, ni Mama Kamu. Rero urumva Imana yamuhaye nawe titre ko ni nyina w'umwana. Imana iguha umugisha, turakwakira. Haleluya! Yesu nashimwe. Zahimbaza. Amazina ni Kwizera Yoweri, naturutse mu Kinyarwanda. Ntabwo mu Kinyarwanda. Umushyitsi wandaritse Umuntu wamurarika. ni madamu wanjye. Madamu. Imana iguhe umugisha. Ariko hari n'undi muturanyi w'aha ngaha tuziranye, mama ye. Tuze wa. Nejejwe rero no guterana namwe. Yasubirwa muri wo guterana nitwe. Imana ibahe umugisha. Kama. Turamwakiriye nawe mu izina. Twakira mu izina rya Mukama Yesu. Imana iguhe umugisha. Kandi Mukama akuhereza umugisha. Amen. Amen. Tutazuyaje rero, reka twakire n'ubundi coordinator wacu, turakwakiriye mu izina rya Katwakire coordinator wito mu izina rya Mukama Yesu, twakwakira. Abrahamu Hitimana. Kama akuhereza umugisha kandi akuheredara. Turakira Pastor Steven. Pastor Steven. Nawe Imana iguhe umugisha. Kama abahereza umugisha kandi akuheredara. Pastor Pascal wavuye imbere. Pastor Pascal ubwo wayimera muri twe. Pasiteri Nshimiye. Pastor Shimiye, Mukama akuhereza umugisha. Amen. Amen. Dufite umuprotokole hari ubikunda cyane. Twine protocol nabikunda munonga, Mukama akuhereza umugisha. Imana iguhe umugisha, Deriki. Deriki, Mukama akuheredara. Isezerano, isezerano. Indagano ya Ruhanga. Amen. Amen. Reka twakire korali y'abana. Hari igihe mba nayikaniye ngo ntabwo bakaza ati basi mama, muramuzi umuntu unzegereza ngo basi dutere ikorasi gusa, ngaho muze mutere ikorasi. Kwaya y'abana. Cyangwa muririmbe indirimbo ngufi mwateguye. Mwamire icyeshongoro kimwe icyo mwatekateka. Turahita twakira korali Safiro. Muze mutwakira kwaya Safiro. Igihe korali y'abana iraba iri kuririmba ihagarara. Mubasa kwene amatungo gagenda. Ushobora kuba ufite imodoka zikagenda. Mubasa kwene imodoka zibaho. Ushobora kuba ufite amafaranga akagenda. Mubasa kwene sente zona zigenda. Ariko icyo Imana yagusezeranyije Icyo Yanga yakuraganise ntikizigera kiva ku buzima bwawe. Ekiyagamira amaganga kugenda. Haleluya. Amen. Turi mu gitabo cyo byahishuwe. Tugiye mu gitabo cyo gushurirwa. Ibice 5. 5. Umurongo wa gatatu n'uwa kane. Umusore ule wa kashatu na n'uwa kana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Amen. Amen. Uhageze adusomere. Okushururwa 5 umusorongo wa kashatu na n'uwa kana. Amen. Amen. Dusome mu izina rya Yesu. Amen. Umutwe w'amagambo uravuga ngo umwana w'intama. Ibyahishuwe ibice 5 umurongo wa 3 kugeza ku wa 4. Umutwe w'amagambo uravuga ngo umwana w'intama n'igitabo cyafatanishijwe n'ibimenyetso 7. Umurongo wa 3 uravuga ngo ntihakagire uwo mu ijuru cyangwa uwo mu isi cyangwa uw'ikuzimu ubasha kubumbura icyo gitabo cyangwa kukireba. Nuko ndizwa cyane nuko hatabonetse ukwiriye kubumbura icyo gitabo habe no kukireba. Amen. Amen. Katwomere Imana amashyi. Katorora nyine samani. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo Ekigambo cyanga cyagira ngo yababajwe cyane akashasha munonga no kubura umuntu na no kubura omuntu wo kubumbura igitabo. owo kubasa kumbura ekitabo ekyo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Birababaje Birishasha. Yesu Kristo kuza Yesu Kristo kwija akabura n'umwe yatwara. akabura n'umwe yatwara. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Turi mu gihe Turi mu bwire ibyahishuwe nanga ibyavuzwe okushururwa n'ebyagambirwe byarasohoye. byona bikashobora. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hari n'ibindi biri kuza. Hariho n'ebindi birimo nibyija. Haleluya. Amina. Dukwiye kuba maso. Oshemereire kuba misho. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kuko igihe tugezemo Obwire obu twahikamu isi iri kurangira. ensi erimu negenda. Haleluya. Amen. Tugomba kwitegura Tushemereire kweteekateeka kubera tutazi umunsi n'igihe ahabwokuba turikumanya izooba n'eshaaha kugira Yesu Kristo naza kugira kuza. ngu Yesu Kristo yaza kwija. Haleluya. Amen. Atazababazwa Otakashasha abuze n'umuntu n'umwe wo yatwara. okuba omuntu owu yatwara. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Inama mu ijuru yarateranye. Waaba oteine Inama mu ijuru yarateranye. orukiiko omu iguru rukateerana. Haleluya. Amina. Ngo baricara Bashitama ngo bashaka umuntu baronda omuntu wo kubumbura igitabo wokubaasa kubumbura ekitabo arabura. yabura. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yesu Kristo Yesu Kristo niwe wakibumburiye. niwe yakibumbwire. Haleluya. Amen. Yabumbuye icyo gitabo Akabumbura ekitabo ekyo cyitwa ibimenyetso yayoka ebimanyiso 7. 7. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hari harimo Akaba harimo uko azababazwa, okwo aije kushashwa, uko azatukwa, okwo azajuma, Haleluya. Amen. Uko azakubitwa, okwo azateerwa, uko azabambwa. okwo aije kubambwa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ibyo byose Ebyo byona habuze n'umuntu akabura n'omwe ukibumbura. owakibumbura ekitabo Ariko ekyo. Yesu we Yesu Kristo wenka kubw'urukundo akunda, abwarukundo yabe nakunda. Haleluya, Amen. arakibumbura, Yakibumbura yemera kwikorera ibyacu yicuza byose, kwekorera byona yemera ebitu, kwikorera imivumo yacu yose, yicuza kwekorera emitwaro yitu, yikorera ibibi byacu byose. yayekorera ebibitu byona. Haleluya. Amen. Kugira ngo njye nawe Kugira ngu nyowe niiwe tudapfa, tutakafa, ahubwo ahabwokuba tubone ubuzima tubone buhoraho. amagara gatabaho. Haleluya. Amen. Tekereza Teekateeka urukundo Yesu yagukunze. rukundo Yesu yakunzire. Haleluya. Amen. Yagukunze urukundo rukomeye cyane. Akakunda kunde gumire munonga. Dawidi Dawudi niwe wabivuze neza, niwe yabigambire kye aravuga ngo yagira Mana ati nakwita gute? Ruhanga nimbasa kwetera nta. Haleluya. Amen. Ahita avuga ngo Imana yacu ni iya. Yagira Mukama witu ari orikwera. Haleluya. Amen. Iyo utekereje ibyo Yesu Kristo yanyuzemo, Waba orikureba Yesu yarabiremu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bitwereka neza ko Nibitwereka kurungi ngo ibibi byacu ebibi byitu ibyo byamushyize ku musaraba. nibyo byamutira aha musharaba. Haleluya. Amen. Iyi saha Egyo eshaaha kugira ngo Yesu ntabwo yadupfiriye, kugira ngo kunoge Kristo yatuferiire ntabwo tube tugihari. nitwe twabe tutakiriho. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana ryatubwiye neza ko Ekigambo kyanga kyatugambira kurungi ngo umwana w'intama omwana w'entaama yemera kubumbura icyo gitabo. yikiriza kubumbura ekitabo ekyo. Haleluya. Amen. Ni ukuvuga ngo yari yemeye N'okugira ngu akikiriza intambara zose omu ntaro zoona. Haleluya. Amen. ziri mu Uno munsi. Haleluya. Amena. Wibuke yari Imana. Ijuka akaba Ruhanga. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nta na kimwe Tire na kimwe cyo yigeze yikanga ageze munsi. Ekiyaye kanje ninga katina y'amako munsi. Ariko twebwe abakristo, Twekitwa abarokore, iyo tumeze neza, twaba turi kurungi, nibwo dushima Imana. Tushime kusima Ruhanga. Kandi twagera mu bibazo, kandi twayeko mu nshonga, twitaza Imana. Tukeshawa Ruhanga. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kandi dukwiye Tushemereye gukunda Imana kuhurira Ruhanga mu byiza no mu bibi, mu birungira no mu bibi, kuko Imana yadukunze ahabwo Ruhanga akatwunda tutari beza. Tutari barungi munonga. Haleluya. Amen. Kandi wibuke Imana ikure mu muntu, kandi oishike Ruhanga kwanga omuntu, yamuremye ari mwiza, yamanga ari murungi munonga, kandi aramukunda. Kandi akaba namukunda. Nyuma yaho, nubwo yacumuye, nubwo yakoze ibibi, nubwo omuntu aba yakozire bibi, ntabwo yamubwiye kure. Taramugirare. Yakomeje guma amukunda. Akagumizamu amukunzire. Yohereza n'umwana yahereza wayo n'omwana wayo umwe w'ikinege, omwe weko yabeine. Haleluya. Amen. Kugira ngo adupfire, kugira ngo atufere, kugira ngo tutarimbuka, kugira ngo tutakawerekera, ahubwo duhabwe ubugingo. Ahubwo twebwe amagara gatabaho. Haleluya. Kuko engara bishemwe zirahiye. Haleluya. Amen. Yesu yadupfiriye Yesu akatufera kugira ngo tugume munsi, kugira ngo tugume munsi. Haleluya. Amina. Dukore Tukore biri gushimwa n'Uwiteka. Si mwana Ruhanga. Haleluya. Amen. Ntutekereze Wetekateke ubu uri gukora ibiki, ebyo binokora ubu ki, uri kugenda gute, nogenda uri ota? kugenda nk'uko Imana ibishaka, Nogenda kukorana kubyenda, ntabwo uri kugenda wowe nk'uko ubishaka. ninga nogenda kuko kubyetenga. Aho niho urisuzuma mu mutima wawe, aho yeshujuma mu mutima gwawe, aho urasange aho rashange utakugenda nk'uko Imana ibishaka, otakugenda kukuranga kwenda, usaba Imana imbabazi. Oshabe Ruhanga imbabazi. Imana yiteguye kukubabarira. Ruhanga yetekateke okusasira. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Iwawe, iwiwe urwo wawe, Imana yawe, na Ruhanga wawe, ni mwebwe mufitanye ibanga. Nimwe mwinabo chama. Haleluya. Amen. Pasiteri ataragusengera, Pasita yaza kushabira, atakubwira ngo uwihane, yanagamba ngo etiso, wowe n'umutima wawe, etiso n'umutima gwawe, Ruhanga ugambe na Ruhanga, ugambe na Ruhanga wawe, abagusasire. Akusasire. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo Ruhanga ikigambo cyange kigira ngo byose dushobozwa na Kristo. Bene tubasibwe na Kristo. Muri wowe ni muriwe hatarimo imbaraga z'umwuka hatarimo wawe, ibibazo mu kwera, birakomeye kwemera icyaha. Bikomeye kwikiriza ekibi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ariko muri we niba harimo imbaraga z'umwuka kuko muri wera, wanyu amani go mu kwera, umwuka wera mwoyo kwera azaguhamya, aryakuhamya, akubwire neza, akugambire je, icyo urimo ntabwo ari cyo, ecyo urimo kitari cyo, ukwiye gukora gutya. Oshemere koti. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira aho neza, ikigambo cyanga cyatugira ngo abayoborwa n'umwuka abatemerwa wera n'umwoyo kwera nibo bana nibo b'Imana. bana ba Ruhanga. Haleluya. Amen. Nuyoborwa n'umwuka wera, wayoberwa n'umwoyo kwera, ntabwo uzigera uyoba. Tokubasa kuraba. Haleluya. Amen. Nuyoborwa n'umwuka wera, wayoberwa n'umwoyo kwera, ntabwo uzategereza tokubasa kutegereza bakubwire kino. Ngo bakugambire eki. Haleluya. Amen. Umwuka wera umwoyo kwera uri muri wowe. Uburyo muri we. Haleluya. Amen. Azakubwira icyo gukora, nabije kugambe icyo ukora, kandi icyo Imana igushaka. Kandi curanga kwetenga. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yesu ari kuvuga iryo jambo, Yesu arugamba ekigambo ekyo, ayoborwa n'umwuka wera nibo bana b'Imana. Akareba nayoberwa n'umwoyo kwera. Haleluya. Amen. Yashatse kuvuga neza ngo akana ndagambaje ngo nuyoborwa n'umwuka wera, wayoberwa n'umwoyo kwera, uzigera uvunika. Tokubasa kwendeka. Kuyobora ntuzavunika. Okwembe tokubasa kwendeka. Gutanga ntuzavunika. Omuli byona tokubasa kwendeka. Kuko uri muri wowe abo kuryo muri we arakomeye. Agumire. Haleluya. Amen. Uri muri wowe oryo muri we ashoboye byose. Nabasa byona. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yesu abumbura igitabo, Yesu yabumbura ekitabo, amanuka aza munsi, yashuma munsi, arabona abona. Yabonabona. Haleluya. Amina. Ubwanjye na ahabwanje niwe. Haleluya. Amen. Bonga ntangazwa cyane, nowe mbabazwa cyane. Nashasha munonga. Haleluya. Amena. Kuba Yesu yaradupfiriye, abo kwesi akatufeera, kuko isaha twari dushaka kumusubiza ku kwekwegyesha twatwetega kumugarura musharaba. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Mu bikorwa turi gukora, ebikorwa tukora munsi, nanga mu migambi, nibwo mu bigambo byitu. Haleluya. Amen. Ndagusaba, ndakwigisha. Nikusaba nikweshengereza. Kutegereza. Ukora ibikorwa. Okora ebikorwa. No kudasubiza Yesu ku Otakagala Yesu Kristo aha musharaba. Haleluya. Amen. Yesu naza kuza. Yesu yaza kwija. Atazababazwa. Atagaga kakushasha. Yabuze n'umwe watwara. Yabura n'umwe yatwara. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo azaza nk'umujura. Ekigambo kyanjye ngo agije nk'omushuma. Bisobanura ngo iki? Ekirikumanyisa ngo ngo duhore tugume twiteguye tweteekateekire kubera tutazi umunsi. Ahabwokuba tukumanya izooba n'eshaaha. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bivuze neza ngo Nibugamba kurungi ngo duhore turi kwiceki tugume twecekinga kugira ngo umwana w'intama naza kugira ngo omwana wawe anaza kwija. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mubazatwara Uwe baryatwara natwe tuzabe turimo. Nitwe tyabe turimo. Muterere singaro. Tuterese mu myanya zimukuna bantu. Haleluya. Amina. Kandi ndi kubabwira ngo kandi bagambira ngo ni ukuri n'amazima Yesu araje. Yesu arimo nayija. Ageze ku irembo. Yakira irembo. Haleluya. Amen. Utekereze ku isaha aje. Tekateka kege shayija. Ntabwo uvuye mu rusengero akaza. Ningo karwa mu kanisa kija. Haleluya. Amen. Wihanye. Oyetisize. Nangwa umeze neza. Ningo riki. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Yesu Kristo ukunyura mu bubabare bwo bukomeye. Kuba mu busaso bugumeye. Yajyaye ikimenyetso cyo kukwereka nk'umukristo. Cyakigiye ikimenyetso cyo kwereka nk'umurokore. Nubwo umeze neza. Nubwo uri kurungi. Nubwo uri umukozi w'Imana. Nubwo uri umuhereza wa Rwanda. Imana ikuzi. Nubwo uranga ari kumana. Ntabwo bizabuza kunyura mu bibazo. Ntibizabura kuba mu bigezo byinshi. Haleluya. Amen. Yesu yabinyuzemo. Yesu akaberabamo. Aratsinda. Yatwera. Wowe iyo ubinyuzemo mu bigeragezo. Wowe ukagezibwa. Ubihagararamo gute? Ntubyemerera mota. Uvuga amagambo nka Yesu yavugaga. Nugambe bwa mukuru Yesu yagambire. Ntabwo we uvuga amarangamutima yawe. Ningo bwamba ibyo mutima gukwetenga. Haleluya. Amen. Sani yageragezaga Yesu. Sinda kandi akageza Yesu. Ubwo yamaze iminsi 40. Ubu yamara ibiro 40 mu butayu. Atarya atanywa. Ari kurya atakurya atakunywa. Ntabwo byabujije Sani kugerageza Yesu. Tirabuze Sitani kugeza Yesu. Nawe mu gusenga kwawe. Niwe mu gushaka kwawe. Ntabwo bizabuza ibigeragezo kukugeraho. Tukabura ibigezo kwikaho. Ariko ibigeragezo ntibikugeraho. Ibigezo kuko byakwikaho. Muri wowe. Muri we. Nta kintu Sitani ari kukuregesha imbere y'Imana. Ogumeteekateekera omushogaranga. Nkubwize ukuri. Kugambira amazima. Ntacyo bizagutwara. Tiine kibirije gukora. Umuyaga uzahuha. Umuyaga guryahuha. Usigare uhagaze. Usigare uyemereye. Amagambo azanyuraho. Amagambo garyarabaho. Usigare uhagaze. Usigare uyemereye. Haleluya. Amen. Kuko muri wowe. Ahubwo kuba muri we. Nta rubanza. Tihariho urubanza. Haleluya. Amen. Ariko nunyura mu bigeragezo. Kuko ko mu bigezo. Uri mu byaha. Uri mu bibi. Haleluya. Amen. Ntabwo bizagusigaho. Turi kubata kubasa kusigaho. Haleluya. Amen. Ko nta hantu Yesu. Ahubwo atari Yesu. Azakugwanirira. Ari kubasa kujya kurwanira. Aturuka. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo. Ekigambo cya kigira ngo. Numwubahisha. Wamwise kisinisa. Nawe azakubahisha. Nawe aryakuse kisinisa. Haleluya. Amen. Kubera ngo nugera mu bigeragezo. Utore kuko mu bigezo. Kubera wubashye Imana. Ukaguma ukarwara ruhanga. Imana. Ruhanga. Nayo. Nayo. Izakubahisha. Izakwise kisinisa. Haleluya. Amen. Wamubahishije. Wamwise kisinisa. Uri mu bigeragezo. Uri mu bigezo. Haleluya. Amen. Kandi. Kandi. Urabyihanganira. Wabyihanganira. Haleluya. Amen. Imana ikunda umuntu wo wihangana. Imana akunda umuntu wo kwihangana. Kandi akagaruka akizera. Kandi akagaruka akikiriza. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Niwihangana. Wayihangana. Ukizera Imana. Ukikiza Ruhanga. Imana izabana nawe. Ruhanga naje kubana niwe. Imana iduhana umugisha. Ruhanga abahereza umugisha kandi aguherera. Imana turagushimye turakubasha kubw'ijambo ryawe. Ngo Yesu. Watubwiye neza ngo wababajwe habuze umuntu wo kubumbura igitabo. Ariko umwana wawe w'intama aremera arakibumbura aza munsi hano aradupfira. Niyo mpamvu turi kugushima kuri iki cyumweru uhabwa icyubahiro. Uri Imana yo kwizerwa kandi uri Imana izahoraho. Nta muntu wese wakwizeye ngo akorwe n'isoni. Natwe rero turakwizeye kandi twizeye neza ko utazadukoza isoni kandi twizeye neza ko hari ingabo nyinshi zapfuye ku buzima bwacu. Turagusenze mu izina rya Yesu Kristo. Amen. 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 Kama kuhereza umugisha. Dukomere Yesu amashyi. Aterero hanyuma zamani kandi zamani. Yesu aguhe umugisha. Yesu akuhereze umugisha. Tugezaho ijambo ry'Imana. Nagira ngo nabwe ngo ndihutisha kuga gahunda dufite zindi. Nabagambira ngo nza kugenda speed bwa program esinyiturire zindi. Twakirane mu izina rya Yesu. Zamuza mutwakira no mu izina rya Yesu. Aho uri wahaguruka, umukristo w'iri torero. Omurokore we kanisa egi ayimerere. Tubanze twakirane. Tubanze twakirane. Reka dukomere Yesu amashyi. Katerwa ngengero zamani munonga. Tubahereze umugisha. Abahereza umugisha. Twasuhuzanya muri haleluya, rimwe, kabiri, gatatu. Haleluya. Irindi. Haleluya. Irindi. Haleluya. Amen. Amen. Yesu amashyi. Terese ngaro zamani. Reka twakire abashyitsi baba bari muri twe. Katwakira abagenyi abakuryo muri twe. Cyangwa bamaze igihe kinini badakora. Ningamazire obwire buringwa badaterana nitwe. Tukabiyegereza. Nibabasa kwesa. Amen. Abagenyi abatayayira. Reka dutere. Katerese ngaro zamani kandi zamani. Amen. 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 Abashyitsi mwabicaje imbere, mwuka bya. Abagenyi mubashyize ubutebe buriho, ubutebe buriho mu izina rya Yesu. Intebe zirahari, zirahari. Intebe mwisho ziriho, mwisho mwisho abagenyi kandi mwisho mwisho mu izina rya Mukama Yesu. Amen. Ndumva atari ngombwa cyane kubarushya. Nimpura atari ngombwa munonga kubarusya. Pasiteri wenyine abahereza umuzindaro. Katubahereza akazindaro batwakureho. Haleluya. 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 Turabasuhuje mu izina rya Yesu. Bakurikije mu izina rya Yesu. Njye ntabwo ndi umushyitsi, nuko mba mbaze igihe kirekire ntasenga, ariko ndabakunda, ndi umwana mu rugo. Akaba yitwa Kayesu Alice. Amazina ni Mama Kamu Kayesu Alice. Iyo titre nari nyikuyeho, nibyo, ni Mama Kamu. Rero urumva Imana yamuhaye nawe titre ko ni nyina w'umwana. Imana iguha umugisha, turakwakira. Haleluya, Yesu nashimwe. Amazina ni Kwizera Yoweri, naturutse mu Kinyarwanda. Mu Kinyarwanda. Umushyitsi wandaritse Umuntu wamurarika. ni madamu wanjye. Madamu. Ariko hari n'undi muturanyi w'aha ngaha tuziranye, mama ye. Tuze wa. Nejejwe rero no guterana namwe. Yashimirwa muri guterana nitwe. Imana ibahe umugisha. Kama. Turamwakiriye nawe mu izina. Twakira mu izina rya Mukama Yesu. Imana iguha umugisha. Kandi Mukama akuhereza umugisha. Amen. Amen. Tutazuyaje rero, reka twakire n'ubundi coordinator wacu, twakwakiriye mu izina rya Katwakire coordinator w'ito mu izina rya Mukama Yesu, twakwakira. Hitimana. Amakuhereza umugisha kandi akuheredara. Turakira Pastor Steven. Pastor Steven. Nawe Imana iguha umugisha. Kama abahereza umugisha kandi akubaheredara. Pastor Pascal wavuye imbere. Pastor Pascal ubwo wayimera muri twe. Pasiteri Nshimiye. Pastor Shimiye, Mukama akuhereza umugisha. Amen. Amen. Dufite umuprotokole hari ubikunda cyane. Twine protocol nabikunda munonga, Mukama akuhereza umugisha. Imana iguha umugisha, Deriki. Deriki, Mukama akuheredara. Isezerano, isezerano. Indagano ya hanga. Amen. Amen. Reka twakire korali y'abana. Hari igihe mba nayikaniye ngo ntabwo bakaza ati basi mama muramuzi umuntu unzengereza, ngo basi dutere ikorasi gusa. Ngaho muze mutere ikorasi. Kwaya y'abana. Cyangwa muririmbe indirimbo ngufi mwateguye. Mwamira icyeshongoro kimwe icyo mwatekateka. Turahita twakira korali Safiro. Tuze mutwakira kwaya Safiro. Igihe korali y'abana iraba iri kuririmba ihagarara. Mubasa kwene amatungo gagenda. Ushobora kuba ufite imodoka zikagenda. Mubasa kwene imodoka zibaho. Ushobora kuba ufite amafaranga akagenda. Mubasa kwene sente zona zigenda. Ariko icyo Imana yagusezeranyije icyo yanga yakuraganise ntikizigera kiva ku buzima bwawe. Ekiyagamira amaganga kugenda. Haleluya. Amen. Turi mu gitabo cyo Ibyahishuwe. Tugiye mu gitabo cyo gushurirwa. Ibice 5. 5. Umurongo wa 3 n'uwa 4. Umushere wa kashatu n'uwa kana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Amen. Amen. Uhageze adusomere. Okushurirwa 5 umushere wa kashatu n'uwa kana. Amen. Amen. Dusome mu izina rya Yesu. Amen. Umutwe w'amagambo uravuga ngo umwana w'intama. Byahishuwe ibice 5 umurongo wa 3 kugeza ku wa 4. Umutwe w'amagambo uravuga ngo umwana w'intama n'igitabo cyafatanishijwe n'ibimenyetso 7. Umurongo wa 3 uravuga ngo ntihakagire uwo mu ijuru cyangwa uwo mu isi cyangwa uw'ikuzimu ubasha kubumbura icyo gitabo cyangwa kukireba. Nuko ndizwa cyane nuko hatabonetse ukwiriye kubumbura icyo gitabo habe no kukireba. Amen. Amen. Katwomera Imana amashyi. Katorora neza rusamani. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo Ekigambo cyanga cyagira ngo yababajwe cyane akashasha munonga no kubura umuntu na no kubura omuntu wo kubumbura igitabo. owo kubasa kumbura ekitabo ekyo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Birababaje Birishasha. Yesu Kristo kuza Yesu Kristo kwija akabura n'umwe yatwara. akabura n'omwoyo yatwara. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Turi mu gihe Turi mu bwire ibyahishuwe nanga ibyavuzwe ebishururwa n'ebyagambirwe byarasohoye. byona bikashobora. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hari n'ibindi biri kuza. Hariho n'ebindi ebirimu nibyija. Haleluya. Amina. Dukwiye kuba maso. Oshemereire kuba maisho. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kuko igihe tugezemo Obwire obu twahikamu isi iri kurangira. ensi erimu negenda. Haleluya. Amen. Tugomba kwitegura Tushemereire kweteekateeka kubera tutazi umunsi n'igihe ahabwokuba turikumanya izooba n'eshaaha kugira Yesu Kristo naza kugira kuza. ngu Yesu Kristo yaza kwija. Haleluya. Amen. Atazababazwa Otakashasha abuze n'umuntu n'umwe wo yatwara. okuba omuntu oyo yatwara. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Inama mu ijuru yarateranye. Waba oteine Inama mu ijuru yarateranye. orukiiko mwiguru rukaterana. Haleluya. Amina. Ngo baricara bashitama ngo bashaka umuntu wo baronda kubumbura igitabo. omuntu Wo kubumbura igitabo. wokubaasa kubumbura ekitabo Arabura. yabura. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yesu Kristo Yesu Kristo niwe wakibumbuye. niwe yakibumbwire. Haleluya. Amen. Yabumbuye icyo gitabo akabumbura ekitabo ekyo kitaka ibimenyetso yayoka ebimanyiso 7. 7. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hari harimo akaba harimo uko azababazwa, uko aije kushashwa, uko azatukwa, uko azajuma. Haleluya. Amen. Uko azakubitwa, uko azaterwa, uko azabambwa. uko aije kubambwa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ibyo byose ebyo byona habuze n'umuntu akabura n'omwe wo kukibumbura. owakibumbura ekitabo Ariko ekyo. Yesu we Yesu Kristo wenka kubw'urukundo akunda, abwarukundo yayo nakunda. Haleluya, arakibumbura, yakibumbura yemera kwikorera ibyacu yicuza byose, kwekorera byona yemera ebintu. kwikorera imivumo yacu yose, yicuza kwekorera emitwaro yitu, yikorera ibibi byacu byose. yayekorera ebintu byona. Haleluya. Amen. Kugira ngo njye nawe kugira ngo nyowe niwe tudapfa, tutakafa, ahubwo ahabwokuba tubone ubuzima tubone buhoraho. amagara gatabaho. Haleluya. Amen. Tekereza Teekateeka urukundo Yesu yagukunze. rukundo Yesu yakunzire. Haleluya. Amen. Yagukunze urukundo rukomeye cyane. akakunda kunde gumire munonga. Dawidi Dawudi niwe wabivuze neza, niwe yabigambire kye aravuga ngo yagira ati, Mana nakwita gute? Ruhanga nimbasa kweta nta. Haleluya. Amen. Ahita avuga ngo Imana yacu ni iya. Yaja Mukama witu ory'orukwera. Haleluya. Amen. Iyo utekereje ibyo Yesu Kristo yanyuzemo, Waba orikureba Yesu yarabiremu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bitwereka neza ko nibitwereka kurungi ngo ibibi byacu ebibi byitu ibyo byamushyize ku musaraba. nibyo byamutira aha musharaba. Haleluya. Amen. Iyi saha Egyo eshaha kugira ngo Yesu ntabwo yadupfiriye, kugira ngo kunoge Kristo yatuferiire ntabwo tube tugihari. nitwe twabe tutakiriho. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana ryatubwiye neza ko Ekigambo kyanga kyatugambira kurungi ngo umwana w'intama omwana w'entaama yemera kubumbura icyo gitabo. yikiriza kubumbura ekitabo ekyo. Haleluya. Amen. Ni ukuvuga ngo yari yemeye N'okugira ngu akikiriza intambara zose omu ntaro zoona. Haleluya. Amen. ziri munsi. Eziri omunsi. Haleluya. Amena. Wibuke ntiyari Imana. Ijuka akaba Ruhanga. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nta na kimwe Tiire na kimwe cyo yigeze yikanga ageze munsi. ekiyayekanje ninga katina y'amako munsi. Ariko twebwe abakristo Twekitwa abarokore iyo tumeze neza twaba turi kurungi nibwo dushima Imana, tushobore kusiima Ruhanga, kandi twagera mu bibazo kandi twahika omu nshonga twitaza Imana. Imana. Tukesha wa Ruhanga. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kandi Kandi dukwiye tushemereye gukunda Imana kuhurira Ruhanga mu byiza no mu bibi, mu birungira no mu bibi. kuko Imana yadukunze Nkuko Ruhanga akatwunda tutari beza. tutari barungi munonga. Haleluya. Amen. Kandi wibuke Imana ikure mu muntu Kandi oishike Ruhanga kwanga omuntu yamuremye ari mwiza yamanga ari murungi munonga kandi aramukunda. Kandi akaba namukunda. Nyuma yaho nubwo yacumuye, nubwo yakoze ibibi, Nubwo omuntu aba yakozire bibi, ntabwo yamubwiye kure, taramugirare, yakomeje guma amukunda, akagumizamo amukunzire, yohereza n'umwana yahereza wayo n'omwana wayo umwe w'ikinege, umwe weko yabeire. Haleluya. Amen. Kugira ngo adupfire, kugira ngo tufere, kugira ngo tutarimbuka, kugira ngo tutakawerekera, ahubwo duhabwe ubugingo. Ahubwo twebwe amagara gatabaho. Haleluya. Kuko engara bishemwe zirahiye. Haleluya. Amen. Yesu yadupfiriye Yesu akatufera kugira ngo tugume munsi, kugira ngo tugume munsi. Haleluya. Amina. Dukore Tukore biri gushimwa n'Uwiteka. Si mwana Ruhanga. Haleluya. Amen. Ntutekereze Wetekateke ubu uri gukora ibiki, ebyo binokora ubu biki, uri kugenda gute, ntogenda uri ota, kugenda nk'uko Imana ibishaka, ntogenda kukora nga kubyenda, ntabwo uri kugenda wowe nk'uko ubishaka. ninga ntogenda kuko kubyetenga. Aho niho urisuzuma mu mutima wawe, Aho yeshujwe mu mutima gwawe, aho urasange aho rashange utakugenda nk'uko Imana ibishaka, otakugenda kukuranga kwenda, usaba Imana imbabazi. Oshabe Ruhanga embabazi. Imana yiteguye kukubabarira. Ruhanga yeteekateeka okusaasira. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Iwawe wawe Iwiwe orwawe Imana yawe na Ruhanga wawe ni mwebwe mufitanye ibanga. Nimwe mwinabo chama. Haleluya. Amen. Pasiteri ataragusengera, pasiteri ataragusengera, Pasita yaza kushabira, atakubwira ngo uwihane, yanagamba ngo etiise, wowe n'umutima wawe, oyetiise n'omutima gwawe, n'omutima gwawe, Ruhanga ugambe na Ruhanga, ogambe na Ruhanga wawe, abagusaasire. Akusaasire. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo Ruhanga kigambo kyange kigira ngo byose dushobozwa na Kristo. twena tubasibwe na Kristo. Muri wowe Imuriwe hatarimo imbaraga z'umwuka atari wawe, ibibazo okwera, birakomeye kwemera icyaha. Bigumire kwikiriza ekibi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ariko muri we niba harimo imbaraga z'umwuka Kuko muri wera, wanyu amaani g'omwoyo okwera, umwuka wera omwoyo okwera azaguhamya, aryakuhamya, akubwire neza akugambire kye icyo urimo ntabwo ari cyo, ekyo orimu kitari kyo, ukwiye gukora gutya. Oshemere kooti. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira Aho neza, ekigambo kyanga kyatugira ngo abayoborwa n'umwuka wera abatemerwa n'omwoyo okwera nibo bana nibo b'Imana. bana ba Ruhanga. Haleluya. Amen. Nuyoborwa n'umwuka wera, Wayoberwa n'omwoyo okwera, ntabwo uzigera uyoba. tokubaasa kuhaba. Haleluya. Amen. Nuyoborwa n'umwuka wera, Wayoberwa n'omwoyo okwera, ntabwo uzategereza tokubaasa kutegereza bakubwire kino. ngu bakugambire eki. Haleluya. Amen. Umwuka wera Omwoyo okwera uri muri wowe. ogume muri iwe. Haleluya. Amen. Azakubwira icyo gukora Naija kugamba ekyokukora kandi icyo Imana igushaka. kandi ekiranga kwetenga. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yesu ari kuvuga iryo jambo, Yesu arikugamba ekigambo ekyo, ayoborwa n'umwuka wera nibo bana b'Imana. akareba narebebwa n'omwoyo okwera. Haleluya. Amen. Yashatse kuvuga neza ngo Akana ndagamba gye ngo nuyoborwa n'umwuka wera, wayoberwa n'omwoyo okwera, uzigera uvunika. tokubaasa kuhendeka. Kuyobora ntuzavunika, Okwembe tokubaasa kuhendeka, gutanga ntuzavunika, omuri byona tokubaasa kuhendeka, kuko uri muri wowe ahabw'okuba ori omuri iwe arakomeye. Agumire. Haleluya. Amen. Uri muri wowe ori omuri iwe ashoboye byose. Nabaasa byona. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yesu abumbura igitabo, Yesu yabumbura ekitabo, amanuka aza munsi, yashuma omunsi, arabona abona. Yabonabona. Haleluya. Amina. Ubwanjye na Ahabwanje niwe. Haleluya. Amen. Bonga ntangazwa cyane, mbabazwa cyane. Nashasha munonga. Haleluya. Amena. Kuba Yesu yaradupfiriye, Ahabw'okuba Yesu akatufeera, kuko isaha twari dushaka kumusubiza ku kwekwe sha twetega kumugarura aha musharaba. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Mu bikorwa turi gukora, Ebikorwa tukora omunsi, nanga mu migambi, nibwo mu bigambo byitu. Haleluya. Amen. Ndagusaba, ndakwigisha, Nikusaba nikweshengereza, ukora ibikorwa okore ebikorwa no kudasubiza Yesu ku musaraba. otakagara Yesu Kristo aha musharaba. Haleluya. Amen. Yesu naza kuza, Yesu yaza kwija, atazababazwa atagaga kakushasha, yabuze n'umwe watwara. Yabura n'omwe yatwara. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo azaza nk'umujura. Ekigambo kyange ngo aryija nk'omushuma, Bisobanura ngo iki? ekirikumanyisa ngo Ngo duhore tugume twiteguye tweteekateekire, kubera tutazi. Kuba tukumanyi izooba n'eshaaha. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bivuze neza ngo Nibugamba kurungi ngo twebwe turi kwicekinga tugume twecekinga kugira ngo umwana w'intama naza kugira ngo umwana wawe araza kwija. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mubazatwara Uwo baryatwara natwe tuzabe turimo. Nitwe tyabe turimo. Muterere ingaro tuterese mu myanya zimukuna bantu. Haleluya. Amina. Kandi ndi kubabwira ngo kandi bagambira ngo ni ukuri n'amazima Yesu araje. Yesu arimo nayija. Ageze ku irembo. Yakira irembo. Haleluya. Amen. Utekereze ku isaha aje. Tekateka kajya shayija. Ntabwo uvuye mu rusengero akaza. Ningo karwa mu kanisa kija. Haleluya. Amen. Wihanye oyetisize nangwa umeze neza. Ningo riki. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Yesu Yesu Kristo okunyura mu bubabare bwo bukomeye okuba mu busaso bugumire yajyaho ikimenyetso cyo kukwereka nk'umukristo cyakigiye ikimenyetso cyo kwereka nk'umurokore nubwo umeze neza nubwo uri kurungi nubwo uri umukozi w'Imana nubwo uri umuhereza wa nubwo ruhanga Imana ikuzi nubwo uranga ari kumana ntabwo bizabuza kunyura mu bibazo ntibikabura no mu bigeragezo. kuba mu bigezo byinshi. Haleluya. Amen. Yesu yabinyuzemo Yesu akaberabamo aratsinda. Yatwera. Wowe iyo ubinyuzemo mu bigeragezo warabino ukagezibwa ubihagararamo gute? Nubyemerera mota. Uvuga amagambo nka Yesu yavugaga? Nugambe bwa mukama Yesu yagambire. Ntabwo we uvuga amarangamutima yawe. Ningo bwamba ibyo mutima gwokwetenga. Haleluya. Amena. Sani yageragezaga Yesu. Sinda kandi akageza Yesu. Ubwo yamaze iminsi 40 ubu yamarayo ibiro 40 mu butayu atarya atanywa. Ari kurya atakurya atakunywa. Ntabwo byabujije Sani kugerageza Yesu. Tirabuze sitani kugeza Yesu. Nawe mu gusenga kwawe niwo mu gushaka kwawe ntabwo bizabuza ibigeragezo kukugeraho. Tukabura ibigezo kwikaho. Ariko ibigeragezo ntibikugeraho. Ibigezo kweka byakwikaho. Muri wowe muri we nta kintu Sani ari kukuregesha imbere y'Imana. Ugumetekatecero mushogaranga. Nkubwize ukuri kugambira amazima ntacyo bizagutwara. Tine kibirije gukora. Umuyaga uzahuha umuyaga guryahuha usigare uhagaze. Usigare uyemerire. Amagambo azanyuraho amagambo garyarabaho usigare uhagaze. Usigare uyemerire. Haleluya. Amen. Kuko muri wowe ahubwo kuba muri we nta rubanza. Tihariho urubanza. Haleluya. Amen. Ariko nunyura mu bigeragezo ukabaye ko mu bigezo uri mu byaha. Uryo mu bibi. Haleluya. Amen. Ntabwo bizagusigaho. Turi kubata kubasa kusigaho. Haleluya. Amina. Ko nta hantu Yesu ahubwo ko atarataho Yesu azakugwanirira ari kubasa kujya kurwanira. Aturuka. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo ekigambo cyanka kigira ngo numwubahisha wamwise ekisinisa nawe azakubahisha. Nawe aryakwise ekisinisa. Haleluya. Amen. Bisobanura ngo nugera mu bigeragezo utore kuko mugezo kubera wubashye Imana ukaguma ukarwara ruhanga. Imana ruhanga nayo nayo izakubahisha. Ezakwise ekisinisa. Haleluya. Amen. Wamubahishije wamwise ekisinisa uri mu bigeragezo. Ujye mu bigezo. Haleluya. Amen. Kandi urabyihanganira. Wabyihanganira. Haleluya. Amen. Imana ikunda umuntu wo ruhanga wihangana ntakunda umuntu wo kandi kwihangana akagaruka akizera. Kandi akagaruka akikiriza. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Niwihangana wayihangana ukizera Imana ukikiza ruhanga Imana izabana nawe. Ruhanga naje kubana niwe. Imana iduhana umugisha. Ruhanga abahereza umugisha kandi aguherera. Mana turagushimye turakubasha kubw'ijambo ryawe. Ngo Yesu watubwiye neza ngo wababajwe habuze umuntu wo kubumbura igitabo ariko umwana wawe w'intama aremera arakibumbura aza munsi hano aradupfira. Niyo mpamvu turi kugushima kuri iki cyumweru uhabwa icyubahiro. Uri Imana yo kwizerwa kandi uri Imana izahoraho. Nta muntu wese wakwizeye ngo akorwe n'isoni. Natwe rero turakwizeye kandi twizeye neza ko utazadukoza isoni kandi twizeye neza ko hari ingabo nyinshi zapfuye ku buzima bwacu. Turagusezera mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Amena kama kuhereza umugisha. Dukomere Yesu amashyi. Ati rero ingaro zamani kandi zamani. Yesu aguhe umugisha. Yesu akuhereza umugisha. Tugezaho ijambo ry'Imana riri. Turagira ngo nabwe ngo ndihutisha kubwa gahunda dufite zindi. Nagambira ngo nza kugenda speed bwa program ese nyiturire zindi. Twakirane mu izina rya Yesu. Zamuza mutwakira no mu izina rya Yesu. Aho uri wahaguruka umukristo w'iri torero. Umurokore we kaniseji ayimerere. Tubanze twakirane. Tubanze twakirane. Reka dukomere Yesu amashyi. Katero ingaro zamani munonga. Abahereza umugisha. Twasuhuzanya muri haleluya 1 2 3. Irindi. Irindi. Amen. Amen. Mwese amashyi. Terese zamani. Reka twakire abashyitsi baba bari muri twe. Katwakira abagenyi abakuryo muri twe. Ngo bamaze igihe kinini badakora. Ningamazire obwire buringwa badaterana nitwe. Tukabiyegereza. Nibabasa kwesa. Amen. Abagenyi abatayayira. Reka dutere. Katerese ngalo zamani kandi zamani. Amen. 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 Abashyitsi mwabicaje imbere mwuka bya. Abagenyi mubashyira ubutebe buriho, ubutebe buriho mu izina rya Mukama Yesu. Zirahari, zirahari. Intebe mwisho ziriho, mwisho mwisho abagenyi kandi mwisho mwisho mu izina rya Mukama Yesu. Amen. Ndumva atari ngombwa cyane kubarushya. Ni mpura atari ngombwa munonga kubarusya. Pasiteri wenyine abahereza umuzindaro. Katuhereza akazindaro batwakureho. Haleluya. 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 Turabasuhuje mu izina rya Yesu. Bakurikije mu izina rya Yesu. Njye ntabwo ndi umushyitsi, nuko mba mbaze igihe kirekire ntasenga, ariko ndabakunda, ndi umwana mu rugo. Akaba yitwa Kayesu Alice. Amazina ni Mama Kamu Kayesu Alice. Iyo titire nari nyikuyeho, nibyo, ni Mama Kamu. Rero urumva Imana yamuhaye nawe titire ko ni nyina w'umwana. Imana iguha umugisha, turakwakira. Haleluya. Yesu nashimwe. Amazina ni Kwizera Yoweri. Naturutse mu Kinyarwanda. Umushyitsi wandaritse ni madamu wanjye, ariko hari n'undi muturanyi w'aha ngaha tuziranye, mama ye. Nejejwe rero no guterana namwe. Imana ibahe umugisha. Turamwakiriye nawe mu izina. Twakire mu izina rya Mukama Yesu. Imana iguhe umugisha. Kandi Mukama akuhereze umugisha. Amen. Amen. Tutazuyaje rero, reka twakire n'ubundi coordinator wacu, twakwakiriye mu izina rya Yesu. Katwakire coordinator w'icyo mu izina rya Mukama Yesu, twakwakira. Imana Mukama akuhereze umugisha kandi akuhere. Turakira Pastor Steven. Pastor Steven. Nawe Imana iguhe umugisha. Kama abahereze umugisha kandi aguhere dara. Pastor Pascal wavuye. Pastor Pascal ubwo wayimera muri twe. Pastor Pastor Shimiye, Mukama akuhereze umugisha. Amen. Dufite umuprotokole hari ubikunda cyane. Twine protokole nabikunda munonga, Mukama akuhereze umugisha. Imana iguhe umugisha Deriki. Deriki, Mukama akuhere dara. Isezerano, isezerano. Indagano ya Ruhanga. Amen. Amen. Reka twakire korali y'abana, ari igihe mba nayikaniye ngo ntabwo bakaza ati basi mama muramuzi umuntu unzengereza, ngo basi dutere ikorasi gusa, ngaho muze mutere ikorasi. Kwaya y'abana. Cyangwa muririmbe indirimbo ngufi mwateguye. Mwami n'icyo kimwe icyo mwatekateka. Turahita twakira korali Safiro. Tumaze mutwakira kwaya Safiro. Igihe korali y'abana iraba iri kuririmba ihagarara.